Ishuri rimaze iki? Ndakwibutsa gukora subscribe kuri ino YouTube channel yacu, ubundi tujye tukwera utuntu twa danger. Ishuri rimaze iki? Barasonnye. Feel free to call me slow, Unyite ko wenda natinze mu ishuri, but I spent 16 years going to school, ariko namaze imyaka 16 njya kwiga, and I still don't know. Ati kandi n'ubu ngubu nta nubwo nkibizi, nta nubwo nzi ngo ni ibiki. When I finished, I didn't know how to do my own taxes, Nyisoza nta nubwo nari nzi gukarikira imisoro, purchase a home, or ntabwo nari nzi ukuntu nagura ibintu byo mu rugo, apply for a loan. ukuntu nakwapplyinga inguzanyo byibura ngo bampe n'amafaranga. I didn't know a thing about investments, Nta nubwo nari nzi ibintu bijyanye na investment cyangwa se ishoramari, building credit, or getting a job. I graduated at the top of my class. Ngraduatinga ninjye muntu wari uri bwa mbere mu ishuri, ninjye wa mbere wari urenze. And what did I have? Ubu ngubu se niki mfite? This fancy diploma to sit at home with. Uretse kuba mfite diporome nziza gusa nicaranye mu rugo, hari ikindi bimariye? My mom. Mama. But luckily, they did teach me some important skills Bati ariko ku bw'amahirwe hari utuntu banyigishije ku ishuri, like factoring trinomials and how mitochondria is the powerhouse of the cell. Banyigishije ukuntu iyo uri mu nganda witwara, ukuntu ufata abakiriya, ukuntu ushobora kwesitara mu rugo. I'm so happy I remember the Pythagorean theorem Icyiza nishimiye nuko nanibuka théorie ya Pythagoras, because it helped me a lot. kuko iramfasha mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Okay, I'm lying. Let me Oya, nshobora kuba ndi kubeshya, reka ndekere. because all the stuff they taught me, truthfully, I forgot. Kubera ko ibintu byose banyigishije nta na kimwe nyibuka, ntakubeshye narabyibagiwe. Mom, remember when you would ask me, "What did you learn in school today?" Ati mama, nyibuka nkiva ku ishuri ukuntu wajyaga umbaza ndi umwana, ati ndetse n'iki bakwigishije uyu munsi? Uribuka ukuntu nakubwiraga? And I would say, "Nothing much." Nakubwiraga ko nta kintu na kimwe nibuka cya danger. I wasn't being modest. The truth about it, Mom, is Nta nubwo ni nanakamenya ngo ubundi ibintu ndimo ni ibiki mama, nari nkiri hasi, nari nkiri umujangweri. I had already forgotten. Nari nabyibagiwe, sinkubeshya, abamama bumve, abana baba babyibagiwe, nta kintu baba bazi. And it's not just me. Millions of students sing the same song. Kandi si njyewe, abanyeshuri barenga amamiliyaridi biga bose turirimba indirimbo imwe, twabyibagiwe. How many of you guys avoid eye contact with the teacher Ni bande mu banyeshuri mwe mwiyizi batinyaga guhuza amaso na mwarimu ari kwigisha, to try not to get called upon? Mwatinyaga ko mwarimu ababwira ati ngwino ku kibaho, mutinya kumureba muriyizi, Afraid to raise your hand ugatinya kuzamura ukuboko kwawe, for fear of being wrong, utinya ko wavuga ibintu bitari byo? which proves that school isn't an environment for learning or building up the intellect. Ibyo ngibyo binyemeza ko ku ishuri atari ahantu ho kwigira ubumenyi cyangwa se kuba umuntu w'umunyabwenge. It's just a game you play for grades. Ni umukino ukina kugira ngo ugraduatinge ugire amanota. Ntabwo ibyo ngibyo mubyirengagije, abantu twiga turabizi. How many A's you can collect. But I guess what do you expect when the most commonly asked question in class is this gonna be on the test? Ikibazo kindi cya mbere twibazaga ku ishuri ni ukwibaza ngo nese ngo iyi ni test se? Abanyeshuri turabizi, iyo mwarimu yandikaga ngo test, twaribazaga ngo biri sérieux se, ni test? Is this gonna be on the test? Ese ni test mwaye? Twabaga twayagaye. Iyo ku ishuri biba ari ahantu twigira, aho kugira ngo batestinge ubumenyi cyangwa barebe ko twibuka, Testing and memorizing as the top standard, aricyo kintu bashyize imbere, then the letter F would not stand inyuguti ya F rero ntabwo yari kubivuga failure, for failure. It would stand for find another answer. Ahubwo yari kubivuga find another answer cyangwa se gushaka ikindi gisubizo. Iyo aba ari ukwiga, ntabwo inyuguti ya F iba ivuga gutsindwa, ahubwo ivuga gushaka ikindi gisubizo. And if school was really interested in our personal and academic success, Iyo yaba ishuri ryaradufashaga kwiga kugera ku ntego yacu yo ku ishuri, students would wake up later, abanyeshuri twari kujya tubyuka kare, have more freedom and homework tukaba twigenga, tugakora homework nyinshi a lot less. And that's not my opinion. This conclusion has been scientifically tested and proven. And any teacher that doesn't believe me, feel free to check my works cited page to inspect. Iyi ngiyi nta nubwo ari n'ibintu mvuze ngo mpimbye, ahubwo ni ubushakashatsi bwashatswe n'abahanga kandi biremezwa ko abanyeshuri ntabwo dukunda kwiga. Tubikunda twajya tubyuka kare, tugakora test baduhaye n'ama homework n'ibindi. Oh, and I did it in MLA format Njye nabikoze muri MLA format because I know that's all you will accept. Ati rukemura ku mubiri wacu cyangwa utuntu tuba twatuzengereje mu mubiri, dusaba impushya. But not before the teacher asks a million questions like, "Why didn't you go before class?" I'm sorry, my bladder is kind of on its own schedule and Iyo tuvuyeyo twanarebye ukuntu tubigenza, wenda twiyeranje, mwarimu tubaza ibibazo byinshi. Abanyeshuri benshi turabizi ibibazo batubajije, nawe ugatanga ibisobanuro ngo nari nagiye he, umbabarire. It's not always timely. See, teachers always say, Ati reba abarimu ukuntu bavuga buri munsi: "Use your time wisely." "Dukoresha igihe cyawe neza." But that never made sense to me. Ariko ibyo ngibyo njye nta nubwo nigeze mbyumva. Because these 6 cruel hours of our lives we call school Kubera ko ayo masaha 6 yo ku ishuri twita ku ishuri, tumara ku ishuri, might literally be the worst use of time management ever in history. niyo masaha mabi nigeze mbona tutigeze tumanaginga neza mu buzima bwacu. Think about it. The Bitekerezeho. traditional teaching method is foolish. Ibuka ukuntu Do is icyo bakoraga ni iki? cram information in your head, Ni ukufata amakuru bakayagushyira mu mutwe, force feeding you, bakakubwira ubyibuke, and then you throw it up on the test. ubundi icyo wakoraga nawe ni ukubigarura ku rupapuro kuri test. That's not education. Iyo ntabwo ari education. That's bulimia. Ibyo ngibyo ni ukuba chronique y'ibintu, ntabwo ibyo ngibyo aricyo twita education. And the more bulimic you are, the Kandi uko ugenda uba chronique y'ibyo bintu, better you will do on their assessment. So it's no wonder why so many students graduate mentally and emotionally anorexic. See, school teaches you how to memorize dots. Impamvu rero tubyita ko ari ubugoryi ni uko ku ishuri ayo makuru watanze birangira no muri assessment ari byo ushyizeho, ukabona amanota, ukagraduatinga, ariko ntabwo iyo ariyo education. True education should teach you how to connect them. True education teaches you how to catch a fish. Uburyo bwa nyabyo twakwitamo education ni ukukwigisha gufata ibyo bintu wibuka, ugafata n'ubuzima ubamo ukabihuza, bakakwigisha uburyo waroba ifi. School teaches you, yeah, you caught the fish, but you didn't show your work, so it doesn't count. Throw it back. I'm just asking, what is school for? Ubwo ngubwo kandi ndakibaza ngo ubundi ishuri ni iki? Ndacyari kubyibaza, ntabwo ndabona igisubizo. It's not education. That's just not true. Ese ni education itari iya nyayo? If you still think that, you might be sniffing cation. Reba ijambo education Comes from the Latin root educe, biva mu Kilatini bivuga educe, meaning bring out. ari byo bivuga bring. The word education Reba ijambo education comes from the Latin riva mu Kilatini root bivuga educe, meaning bring out. bivuga kuzana ikintu hanze. I.e., bring the gifts out of a Nk'uko nyine urugero nguhaye, urugero wafata gift ukayifundura wari wayifunze, ukayihereza umuntu akayibona, person and make them viable. umuntu nyine akayibona. But school doesn't bring out money. Ariko ntabwo ishuri rizana ibintu hanze, It just stuffs more facts inside ahubwo ni ibintu bakwinjizamo mo imbere. of you. Now some of that stuff is justified. Ariko ibintu bimwe na bimwe, reka nizere ko ari byo. We need reading, writing, Yego, dukeneye gusoma, kwandika, some arithmetic. imibare imwe n'imwe. That's fair. Ibyo byo ni sawa, nta ribi. But are you telling me metamorphic and Ariko uri kumbwira ngo metamorphic and igneous rocks igneous rocks are more important than self-care? ngo bifite akamaro kurusha kwiyitaho? If suicide is the third leading cause of death of a Ese niba kwiyahura biri mu bintu bitatu byica abana bari hagati y'imyaka 10 na 24, 10 to 24, and Harvard studies suggest kandi ubushakashatsi bwa Harvard bukaba buvuga ko biggest predictor for success is self-control and emotional kugira ngo ubashe kugera ku iterambere ryawe cyangwa ukire ari ukumenya kwikontorora, ugakontorora n'amarangamutima yawe, health, then why the heck aren't we taught how to handle stress, bullies, or rejection? How about anxiety or depression? Ese gute abantu twize usanga dufite amadepression y'agahinda gakabije? Uzi ubumenyi dukeneye? Skills we need for our entire lives. Bro, I don't even know how to cook. I'm Ibaze ko ntanazi guteka. honestly surprised I'm still alive. Ariko biratangaje, ndacyanariho, ntazi no guteka ibiryo byanjye byo kurya. But hey, at least I can name all the battles that Ariko ubu ngubu igitangaje ni uko nshobora kuvuga intambara zose zabereye mu ntambara z'abasivile zabayeho. happened in the Civil War. Seriously, what is school for? Ubundi se ishuri rimaze iki biri sérieux, mumbwire? Some say you need it to be successful, and that's something we do not doubt. Bamwe batubwira ngo kugira ngo twige ngo dukeneye ngo kwiga ngo tukazaba successful, tukaba abantu ba danger. Ese hari smartphone ufite cya iPhone? Hari MacBook utunze? Both were created by a dropout. Kandi ibyo byose urabizi ko ubigera ari uko uvuye mu ishuri. Are you watching this video on Facebook or YouTube? That Ese iyi video uri kureba uri kuyireba kuri Facebook cyangwa kuri Twitter? doesn't matter which you choose. They both were created by dropouts. Ever use Snapchat, WhatsApp, shopped at Whole Foods? Well, thank a dropout. Uzi igitangaje? Iyo video ahantu hose uri kuyirebera, YouTube, Twitter, hehe, ahantu aho ari hose, ibyo bintu byakozwe n'abantu bavuye mu ishuri batigeze biga. Does your home furniture come from IKEA? Ese intebe wicaraho mu rugo zigeze ziva kuri IQ? Okay, don't get the wrong idea. Ntutekereze ko ari ibintu bibi ndi kugushyiramo. He was not a dropout. Don't be Ntabwo yari yaravuye mu ishuri. Nawe nyine ntusare, ntabwo aribyo nabeshyaga. Abantu bakoze ibyo bintu ntabwo bavuye mu ishuri, nabeshyaga. I mean, how can he drop out? Gute bava mu ishuri? Ingvar Kamprad, founder of Ingvar Kamprad, founder of IKEA, IKEA, never even went to school. nta nubwo yigeze ajya ku ishuri. I know what you're thinking. Ndabizi neza ibintu uri gutekereza. He's just picking and choosing. There's millions who didn't go to school that aren't successful. Who is he fooling? And you're right. Ntiyigeze ajya ku ishuri, kandi niyo mpamvu nyine yabaye successful, aratsinda, yabonye umwanya wo gukora. But open your history books and start perusing. You'll find the very people we idolize in school never really had formal and or secondary schooling. Nawe ariko bumbura ibitabo ahantu uri kwiga nyine, urebe, usome ibitabo by'amateka, urasanga abantu benshi bakoze ibintu bya danger, by'agatangaza, batarigeze bajya ku ishuri. I'm talking George Washington, Ndi kuvuga George Washington, Lincoln, Abraham Lincoln. America's best presidents Aba ni abaperezida beza cyane bayoboye Amerika. had zero school between them. Ben Franklin, Thomas Ben Franklin, Thomas Edison. Edison, shall I proceed? Ernest Hemingway, Ese nkomeze? Ernest Hemingway, Mark Twain, Mark Twain, Roosevelt, Teddy Roosevelt, Margaret Mead. Now, Margaret Mead. please, I'm not saying drop out, Ntabwo ndi kuvuga ngo uva mu ishuri, because some schools are great Amashuri amwe n'amwe yego ni meza, and many teachers are rare treasures. kuko abarimu benshi bigisha baratunze, ni abakire. I'm saying that there's a difference between people who are smart and people who score better. Ndi kuvuga umuntu uri smart n'umeze ute atandukaniye hehe n'umuntu ubona amanota meza mu ishuri? I'm saying that your future Ikintu nakubwira ni uko ahazaza hawe is something that no test ni ibintu utasori. in your face. Sometimes I wonder Rimwe na rimwe njya nibaza about all the dreams lost in school and inzozi abana bagiye babura ku ishuri bari bafite, how much potential goes to waste. ukuntu disi zangiritse. If it wasn't for music and Ibaze iyo atari umuziki YouTube, then na YouTube, I would have been just another lost. ubu nanjye mba ni ikindi kibazo cyaburiwe irengero. Everybody watching. Umuntu uri kureba ino video, uri no kumva rino jwi kuri 6, fungura amaso, humuka. Imagine a child sitting in the back of Tekereza umwana wicara inyuma muri classe, some teacher's class in some town. He never ahantu mu mujyi umwe na tuvuga i Kigali cyangwa hano i Huye. raises his hand. He Nta atinye kuzamura ikiganza mu ishuri, fails most of his class. kenshi na kenshi agatsindwa. But inside of him, there is a passion. Ariko muri we afite impano, afite talent. And if nurtured and brought out, will lead Ibyo ngibyo rero iyo bigaragaye, bikavumburwa ko umwana abyifitemo, to discover aravumbura, the cure akaba yavumbura urukingo rwa kanseri. for cancer. But you see, Ariko urareba, I'm afraid that that child's gift ariko mfite ikibazo cy'uko uwo mwana impano afite will never come out. itazigera igaragara. He will never win the Nobel Prize Ntabwo azigera atsindira igihembo cy'amahoro cya Nobel, Award because in class he was ignored kubera ko mu ishuri baramwirengagizaga, and his worth was judged only uretse kumujajinga gusa, bamucira imanza by his scores. kubera amanota make yagiraga. So teachers, Abarimu, principals, parents, advisors, and ababyeyi, abajyanama b'abanyeshuri, namwe banyeshuri muri kureba kino kiganiro kuri 6 bell, students, I ask one more time. ndongera mbabaza inshuro imwe ya nyuma. What is school for? Ese ishuri rimaze iki? Barasona nanabashimira nanyaye gute boy? Tunabashimira. Bagire bate? Abantu mwize ubwo mwiyumvise, bakore subscribe. Mu bundi ngo education ni iki? Niko sibasonnye? Barasonnye. Murakoze. Gusa twaryaga neza. Show tuba twananyweye, twanasigaye. Ewa.